bakunzi ba, ba cano yacu kuri ganza ndetse na cano kuritsinda twongere tubasuhuzaho muri hose abari mu rwanda tubasuhuze kandi tubabwira tuti amahoro y'imana abe muri mwebwe mwese abadukurikira muri mu rwanda abadukurikira muri mu mahanga mwese mukomere nimwizerwa Silva rero muganira ukuriganza ndetse no kuritsinda gukora subscribe like ndetse na share kugira ngo dukomeze dusoranganye ibiganiro kandi dusoranganye ibitekerezo rero tubageza update ku munsi ku munsi tukakora no busesenguzi kuri politike y'igihugu cyacu uko tubona ibintu nuko nu, nu, tubitekereza nuko tubona byakagombye kugenda bakunzi bacu rero ese turi mu rwanda ububu nibyo none atuje hari ari kugeraho bavuga ko abantu ba efereni bavuga nyine bari kuvuga uko biri kugaragara mu makuru yo mu rwanda ngo abantu babiri baguye mu gitero cyagabwe n’inyeshyamba bikekwa ko ari iza efereni efereni rero uramutse uko yiyoborwaga na sankara na mojoro kariste sankara ufunze kandi nicyo bari kuvuga yuko ngo barashe imodoka ya ritiko yerekezaga ni yo ukuvuga ni ritiko yavuga hakurya hano yavaga muri ntuza muri kigali yerekeza rusizi barayitega barayirasa aba bantu barapa noneho hari itangazo rya polisi yashyize ahagaragara none ku itariki yashyizweho n'umuvugizi wa polisi wo bita kaberakaberayasihuze yasohoye iryo tangazo kabera rero muri rusange nawe wabona yemezaga yuko iyo modoka koko yarashwe ni mu itangazo rya polisi y'igihugu ryasohotse uyu munsi nk'uko turi kubibona aha ngaha ku rukuta rwayo rwa twita ya polisi y'igihugu avuga bati itangazo rigenewe abanyamakuru yanditse ngo ni polisi y'u rwanda cyangwa se ibiro by'umuvugizi telefoni zigaragara ngo itangazo rigenewe abanyamakuru ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatandatu ahagana saa kumi nebyi saa kumi saa munani abagizi ba nabi bitwaje intwaro bikekwa ko ari abo mu mutwe w'inyeshamba wa efereni baturutse hakurya y'umupaka baturutse hakurya y'umupaka baturutse hakurya y'umupaka ntabwo hano bari kuvuga umupaka uwo ari wo barashe ku modoka itwara abagenzi mu murenge wa kitabi mu murenge wa kitabi ubu urabona ko ni kitabi hirya ni hehe kitabi niyo ku gikongoro ubwo ni mu ntara ya magie epfo nyine ubwo ni nyamagabe wenda mu karere ka nyamagabe yose babyanditse yerekeza i rusizi abo bagizi ba nabi bishe umushoferi n'umugenzi banakomeretsa abandi batandatu bahise bajyanwa kuvurirwa ku bitaro bya kigeme no ku bitaro bikuru bya kaminuza i butare chub polisi y'u rwanda yahise itabara ubwo bugizi bwa nabi bukimara kuba abagize uruhare muri ubwo bugizi bwa nabi nabo barimo gushakishwa ngo abagize uruhare rero muri ubwo bugizi bwa nabi barimo gushakishwa ariko murabona ko bitwaje intwaro bikekwa ko baravuga ko bakeka ko zaba ari inyeshyamba z'umutwe wa efereni efereni rero ngira ngo kuko nk'uko twayisobanuye ni wa mutwe ni umutwe kuko wa wa nuza wa kaliste sankara ufungiye mageragere avuga ko yari abereye mbega umuvugizi avuga yuko ari umuvugizi w'eferene hano rero hari komantere z'abantu ni ukuvuga ngo nicyo kintu kigezweho y'uko eferene kuko ngo yarashe imodoka abantu benshi bakagenda babisubizaho umunsi twari twabibonye kare rero hari n'umuntu ugeze Nigeze kubona bari kugenda babivuga ngo imodoka irasiwe nyungwe niki ntange narinde kurubuga ahangaha

Nanjye nabyo ndi kubona nabyo nari ndi kubona ko byari bitarasakara mu rwanda hano rero mureka twirebere mu iyi nkuru noneho bo banditse none mu nkuru y'umuzindaro wa leta y'u rwanda bita igihe ngira ngo igihe pewe komu mukunda kukimenya cyangwa se mukunda kucyumva uko kiba kivuga abantu babiri baguye mu gitero cyagabwe ni bikekwa ko ari ari iza efereni inyamagabe abantu babiri barimo umushoferi n'umugenzi bari mu bari, bari modoka y'abagenzi yaba yerekezaga mu karere ka rusizi iva mu muji wa kigali bagu, baguye mu gitero cya gabwe bice kwa ko ari izo mu mutwe wa hari polisi umvaga ko baba baturutse hakurya itangazo ryashyizweho umukono n'umuvugizi wa polisi y'u rwanda john bosco Kabera rivuga ko ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatandatu tariki ya cumi n'umunani kamena bibiri na makumyabiri na kabiri ahagana saa munani abagizi ba nabi bitwaje intwaro bikekwa ko ari abo mu mutwe wa efe winyeshyamba wa efereni baturutse hakurya y'umupaka barashe ku modoka baturutse hakurya y'umupaka barashe ku modoka itwara abagenzi mu murenge wa kitabi mu karere ka nyamagabe yerekezaga rusizi rikomeza rigira riti aho bagizi ba nabi bibisha umushoferi n'umugenzi banakomeretsa abandi batandatu bahise bajyanwa kuvurirwa mu bitaro bya kigeme no ku bitaro bya kaminuza bya butare sehashi yube si rero bashyiraho itangazo rya polisi niyo nama rero ngo agera ku gihe nyirizina hano harimo abantu bagiye basubiza reka turaza kureba icyo basubije turabareka tuba turagize inkuru y'igihe amakuru agera ku gihe avuga ko uwo mushoferi wishwe yitwa Ibrahim isa yari asanzwe akorera sosiyete ya ritiko amakuru amakuru avuga ko imodoka yari atwaye yari yahagurutse i kigali mu masaha ya mbere ya saa sita iyo modoka yari yahagurutse mu masaha ya mbere ya saa sita igeze mu karere ka muhanga byabaye ngombwa ko ihagarara kuko ipine yayo yari ifite ikibazo bagenzi be bamufasha kuyikura kuyihindura akomeza urugendo uwahaye amakuru igihe yavuze ko ahagana saa munani yahamagawe n'umwe mu bantu bari muri iyo modoka akamubwira ati baraturashe ndetse akamubwira ko isa apfuye yandi makuru yuko byagenze uwo muntu yigeze nta yandi makuru yuko byagenze uwo muntu yigeze amuha kuko nyuma y'umwanya muto ngo telefone ye yahise iva ku murongo ku rundi ruhande bivugwa ko warashe iyo modoka bisa naho ari umuntu wari ahantu hirengeye ni ukuvuga ko bigaragara ikigaragara iyo modoka ntago wenda bashyize bariyeri mu nzira ahubwo bindi Igifaransa bita tiriambo poruta kwita kwitakuma, kwita ku cyangwa se ukamujya kure ukamurasira kure kuko igihe hano kiranira kivuga yuko bivugwa yuko imodoka bivugwa yuko uwo muntu yari ari ahantu koko hirengeye bisa n'aho ari umuntu wari ahantu hirengeye kuko abari bayirimo batigeze bamuciryerara cyangwa se batigeze bamubona niko byanditse umushoferi amaze kuraswa ngo imodoka yahise ita umurongo uhita umuhanda igwa mu nkengero z'umuhanda inzego zishinzwe umutekano zahise zihagera zitabara bwangu ngo inkomere zizijyana kwa muganga ku rundi ruhande imodoka zari inyuma y'iyo iburahimu yari atwaye zamaze umwanya munini zitarinjira muri uwo muhanda kuko inzego z'umutekano zari zikigenzura ako gace buriya zahise nyine bakirasiye iyo modoka niba yarasiwe rwagati niba yarasiwe ku ruhande niba yarasiwe hehe ntawane ariko umurenge bawutubwiye nyine kwa rikitabi noneho umwe mu bashoferi bari mu muhanda bari mu modoka yari imbere y'iyo isa yari atwaye yavuze ko iyo modoka yarashwe ikiri kwinjira muri nyungwe nko mu birometero bitanu uvuye mu gasantere ka kitabi ni ukuvuga ko yari ikinjira muri nyungwe nko mu birometero bitanu birometero bitanu ariko niba ari birebire niba ari ikinjira igenzi birometero bitanu birometero bitanu ndumva yarigezeho ubwo muri nyungwe polisi y'u rwanda yahise itabara ubwo bugizi bwa nabi bukimara kuba ndetse ababigizemo uruhare barimo gushakishwa nikorere iyi nkuru igumye ibivuga iyo modoka bavuga bati dore imodoka yagize yahiriyemo n'ibibazo nayo ndabona bayishyiramo ni umushoferi nawe bakamushyiramo bakamwerekana uwo bita ngo ni uwo bita ngo isa n'uyu nguyu ndi kubona bashyizeho mu mafoto ye ndabibona hakaza n'iri tangazo rero rya polisi batuye umuntu nk'uko byagenze muri rusange rero aya ngaya niyo makuru ariko twavuga tuti uyu mushoferi rwose imana imuri ruhuko ridashyira nabo ngaho bakomeretse imana ibakize byabaye kurira abantu ibyo byose barabivuga byose barabivugaho ukuntu kwinshi ku buryo bugiye bunyuranye ndi kubona abantu bagiye bashyiraho komantere nyine mu buryo bugiye bunyuranye impamvu impamvu buri wese afite impamvu uko abibona cyangwa se uko abitekereza ariko biri amakuru twagira ngo tubagezeho nyine tubabwira tuti ntibyabwira abantu bavuga tuti reka dusangire amakuru ni aya ngaya ari kuvugwa ahangaha yuko ibintu bimeze kw'iyi modoka abantu bakibazaho ariko nanone iyi nkuru rero igihe yasohokeye n'igihe iri tangazo ubona rimugize ntago ntago turi kubona neza muri rusange uko ibintu bimeze iri tangazo risohotse uko mbibona n'ibi binyamakuru byanditse amayinkuru twakwita ko twakwita ko ari inkuru yitunguranye gufata umwanya itarasubiza muri rusange urabona ko vwadamerike yanditse inkuru nonaha ngaha turi gukora inkuru saa tanu na makumyabiri n'umwe vwadamerike niho yanditse ino nkuru nibwo isohoye rino tangazo nayo polisi y'igihugu ntabwo ubumurumvigira risohoreye polisi y'u rwanda itangaza ko abantu babiri baguye mu gitero cyagabwe n'abarwanyi bikekwa ko ari abefereri icyo gitero cyakozwe mu modoka yarimo ingenzi mu murenge wa mu karere ka nyamagabe niho ngaho niho vuba damerike isohoye iyi nkuru nayo ni dukoze iyi nkuru muri rusange aribwo igisohoka nyamara ibintu ubanza bikaze dore ndikumva baduhereye impande zose ariko ubu twe turiteguye imitwe yabo tuzayimena tuzayimena noneho bitarafike rero waje kureba eee gusubiza noneho bita reftgen niba ari jennie pasese ejo bundi kandi uzumva abantu ngo barekure rusesabagina niko yongoye aje avuga ni ibyo bakorera abandi uyu ninda yishimiye jouweri noneho bahatije byabaye ku wakangahe efereni nayo ubu nibwo tugiye kuyibona kajya iwamugarura ko bikaze aho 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 ko mwarwanye na drc mugiye kubona imigwi myinshi ihungabanya umutekano guca kwica abanyagihugu oya gusa nyine cyo tuba twifuriza u Rwanda n'abanyarwanda ni amahoro kandi tukayifuriza radiyo rwanda nayo iyi saha imaze kuyandika mu munota twakwita ko na tu ku mu gihe dukoreye inkuru ni isaha yari yari imaze kuyandika ngo kitabi Nyamagabe abagize ba nabi barashe imodoka abantu babiri barapfa abandi batandatu barakomereka polisi y'igihugu yatabangaje ko abo bagizi ba nabi ari bo mu nyeshyamba za efereni bakaba bagishakishwa aya radiyo rwanda ntabwo polisi yavuze ko ari abo mu nyeshyamba za efereni yavuze ko baba ari abo ikinyarwanda cy'abanyarwanda niyo mbari genda nandika ikintu hano ugasanga abantu benshi ugasanga hari ukuntu batangiye banuguhanya ngo e ngungugungu kandi ntazi icyo bita puwevrg ntazi vrg ntazi akadomo ntazi akitso ntazi akabazo ntazi agatangaro interuro akagira ngo ahari wavuga nk'ikintu akaza agishaka kugihinduramo uko we acyumva agashaka guhindura ibyo utabwo ye yavuze ko baba sibyo ari abo ngo bitwaje intwaro bikekwa ko ari abo mu mutwe birakekwa ntago yaje ihamya nk'uko radiyo rwanda izivuga ati ba bagizi ba nabi barashwe barashe imodoka abantu babiri barapfa abandi batandatu barakomereka polisi y'igihugu yatangaje ko abagizi ba nabi ari abo ntago yatangaje ko ari abo umutwe baba ari abo mu mutwe wa efereini tujye twumva si ibyo radiyo rwanda dumva ibyo kintu mucyumva ikindi kandi igihe cyo igihe cyo mwabonye uko cyanditse cyanditse ko baba icyo bita tirambo poruta ku buryo ngo amakuru cyo gifite abo bantu baba bagize mbega umuntu waba wayikoze yayirasiye yayirasiye kure ku buryo batabonye uwo muntu uwo ari we waba wakoze icyo kintu iki ngiki rero ni cyo kintu turi kubona ahangaha kandi nicyo bavuze kuri ntuza kuri aba bantu bo kuri igihe bwo komeza rikomeza rigira ati noneho igihe cyo kiravuga kiti ni ibyo twari turi gusoma aha ngaha umwe mu bashoferi bari mu modoka yari imbere isa atwaye yavuze ko iyo modoka yarashwe ikiri kwinjira muri nyungwe nko mu birometero ibi ngibi ntumvare rero inkururu ari iyo ngiyo ari ayo makuru ari ayahangahari ko wenda ubwo tuzarezinduka tumenya komantere z'abantu uko bazaba babivuga muri rusange tuzaba tureba uko abantu babivuga tuzareba uko abantu bari kubitekereza kugira ngo twese dukomeze dusaranganye ibitekerezo mugubwe neza rumva ubwire nti imana irarinda kandi imana irakomeye dukomeze twirengere kandi twizere imana kuko imana ari byose ishobora byose kandi ikomeze ibahugukisha nimwizerwa siriva rero perezida wa pesi mbera kuri muri kuganira i kigali mu rwanda mukomeze mugire ibihe byiza kandi munogerwe n'ibiganiro byacu mukore sabusukurayibe layike sheya ndetse joyini imufashe kudutera inkunga bagezeho ibyo mushaka imana ibarinda icyaho